Uburusiya kugeza ubu ngubu buracyafite ubushobozi bukomeye bwo kurwanira mu kirere gusumbya Ukraine kure cyane, bukagira n'indege nyinshi z'intambara kandi z'ikoranabuhanga rigezweho inshuro nk'icumi zose kurusha Ukraine bahanganye mu ntambara. Ndetse ahubwo intambara igitangira, hari indege nyinshi z'intambara za Ukraine zasenywe n'ingabo z'Uburusiya. Ibyo byatumye iki gihugu cya Ukraine nacyo gikomeza gushyira igitutu gikomeye ku bindi bihugu bigifasha ngo bigihe indege z'intambara. Byinshi muri ibyo bihugu byakomeje kubyigengeseramo cyane, ariko kandi ibyo ni kimwe na buri ntwaro yo ku rwego rw'izigezweho cyane, kuva ku mbunda zisenye indege ndetse n'ibifaru cyangwa nanone zo kurindisha ikirere bagiye babanza kwangira, bavuga ko izo zishobora kwifashishwa na Ukraine yigaba ibitero ku butaka bw'Uburusiya, ariko byose bikarangira n'ubundi bazibahaye. Ubu indege z'intambara nizo zigezweho rero, nizo Ukraine isaba, kandi nyine aba banya Ukraine ntabwo ari zari zo zose basaba nazo muri izo ndege z'intambara. Polonye niyo yabaye igihugu cya mbere mu muryango wo gutabarana wa utani cyemeje ko kigiye kohereza muri Ukraine indege z'intambara. Izo bemeye koherezayo nizo mu bwoko bwa MiG-29. Ukraine ibyo ngibyo yarabishimye, ariko ikomeza gushishikariza n'abandi kuzoherezayo. Ariko kandi Ukraine irenzaho ko indege bakeneye ari izigezweho cyane, nibura F-16 z'Abanyamerika n'izindi zo kuri urwo rwego. Nyuma ya Polonye koko kandi n'ibindi bihugu byahise bitangira kwemera ko izo ndege bazazohereza muri Ukraine. Ibihugu birimo nka Slovakia nayo yabaye igihugu cya kabiri muri otanu nacyo cyemeye kohereza indege z'intambara muri Ukraine, nabo ni MiG-29. Ubwo ni nacyo gice kigezweho cy'intwari ibihugu byinshi bitera inkunga Ukraine bigezemo cyo kohereza indege z'intambara nyine muri iki gihugu. Mu minsi ishize n'ibifaru bigezweho byari bigezweho nyine byarangiye nabyo bemeye kubyoherezayo ku bwinshi. Ikigaragara ariko nanone ni uko ibihugu byinshi byaba byiteguye koherereza Ukraine bene izi ndege zo mu bwoko bwa MiG-29. Izo ngizo zimaze igihe kinini mu ntambara kuko zarwanishijwe kuva mu bihe by'Abasoviyeti. Abanya Ukraine bari kubabwira ko bagiye kuba bakiriye izo ndege mu gihe ibi bihugu ariko nabyo bikega ko buryo bwo koherezayo izigezweho cyane, ariko n'izo ngizo ngo ziraba zibafasha cyane mu ntambara. Ubu n'abapiloti benshi ba gisirikare b'abanya Ukraine bari mu butumwa bwihariye bwo kwiga kuzigurutsa no kuzirwanisha. Nyamara nk'umuvugizi w'ibiro bya perezida w'Uburusiya bwana Dmitri Peskov aramaganira kuri imigambi yo koherereza izo ndege z'intambara zose Ukraine, kuko ibyo ngibyo nta nicyo bizabamarira na kimwe. Arizeza ko Uburusiya bubifitiye ubushobozi kandi butegereje ko zigezwa muri Ukraine gusa, ubundi ngo bazazisengera rimwe nta n'imwe zasigara mu kirere. Izo ndege ngo ni ugukora ubusa, nta kintu na kimwe kigaragara n'ubundi zizahindura ku migendekere y'intambara. Peskov ku ruhande rw'Uburusiya akaba avuga ko igihombo cyo gusenya izo ndege atari cyo Uburusiya bunarebaho, kuko ibyo ngo ntacyo bibabwiye, ahubwo ngo nuko kuzirwanisha icyo bizakora muri Ukraine nta kindi atari ugushyira ku rundi rwego rugamba mu kirere. Kandi bizwi neza ko ibyo ngibyo bivamo ishyano ry'uko ari abaturage bakomeza kubigwamo ku bwinshi iyo hakorwa ibitero nk'ibyo ngibyo by'indege. Ibyo rero ngo Uburusiya ntibuzigere bubibazwa, ni Ukraine n'abayitera inkunga bazaba babishatse uko nguko. Kurundi ruhande ariko nanone koko nkuko Uburusiya bubyemeza, izi ndege kugeza ubu ngubu zarangije kwemerwa na Polonye na Slovakia. Ni inkuru nziza kuko kuri Ukraine isanzwe inafite ahubwo abapiloti benshi ba gisirikare bari mu bushomeri kuko nta ndege zihari zihagije batwara. Ariko kandi nanone kuzigeza muri Ukraine ni inkuru imwe no kuzirwanisha ikabindi, kuko kugeza ubu ngubu biteye nk'aho izo zo mu bwoko bwa MiG bari kwemera kubaha niyo zaba igihumbi. Icyo gihe nta bidasanzwe zakoreshwa mu ntambara muri Ukraine, nyinshi zahanurwa umusubirizo isindi zigasengerwa no ku bibuga zitagurukijwe, kuko hakurikijwe ingufu n'ubushobozi igisirikare cy'Uburusiya kigaragaza mu byo kurwanira mu kirere. Ibyo koko ntacyo byageza ku banya Ukraine mu ntambara barimo. Yuri Saka ni umujyanama muri Minisiteri y'Ingabo muri Ukraine, akomeza gushimangira ko indege z'Abanyamerika zo mu bwoko bwa F-16 n'izindi zo kuri urwo rwego arizo bakeneye kandi ku bwinshi, kuko ngo arizo basanga nibura zahangara indege z'Abarusiya bahanganye nabo mu kirere. Naho izindi zose z'ikoranabuhanga niyo ryaba riciriritse gato, gusa kuri izo ngizo ngo ntacyo zamazwa ubu ngubu mu ntambara yo mu kirere mu gihugu cya Ukraine. Nyamara izi ndege nshya Ukraine inasaba ngo birashoboka cyane ko kuzigezaho ngo zitangire no kuba zakwitegura kurwanishwa, nabyo ari ibintu bizafata ikindi gihe kitari gito, kuko niyo abapiloti b'abanya Ukraine bazirwanisha nabo batangira kwigishwa ibijyanye n'imikorere yazo, ngo bishobora no gufata igihe cy'umwaka wose bakibyigishwa. Ibihugu byinshi rero byo buhanganye bukomeye mu bya gisirikare byo biracyagaragaza kwigengesera cyane mu gufasha Ukraine mu ntambara irwanirwa mu kirere. Bamwe ngo baracyanashidikanya cyane ku bushobozi bw'ingabo zabo kugira ngo bemere kubagabiza izo ndege zabo zihenze cyane, baratinya kuzitegeza Abarusiya bakazisenya umusubirizo.
ahubwo kugeza ubu ngo bone ibihugu bona ko noneho byehuta cyane mu guha Ukraine ibyikeneye byose mu ntambara zirwanirwa ku butaka naho ibyo mu kirere byo ntabwo barabyumva neza nubwo hari ibihugu byatangiye kugeza kuri Ukraine indege bifite zidahambaye cyane mu ntambara Umuzi w'ubuzima kuri ubu extra power formula wa mutika buhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse ukaba n'ikimenywa bose mu kuvura bikinishije kwa ushyize kuri promotion umwihariko wa extra power formula ni imbatura mugabo ikaba umutika rundura mu kugarura akanyamuneza mu muryango wayimenye nta ishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye kuko irihariye kubera ubudasa bwayo mu bushobozi naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari nk'umugani hehe no kugenda uhungetwa ubabara umugongo uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe nimutugane tubafashe ukorera mu gatsata waraduhamagara kuri nimero zacu 07 8 6 4 04 36 ubwo intambara yatangiraga muri Ukraine mu ntangiriro z'umwaka ushize Ukraine ni indege z'intambara 120 gusa yari ifite icyo gihe nazo kandi nyenshi nizo mu bwoko bwa MiG 29 bari kwinemfa gusa ubu ngubu na za Sukhoi 27 zishaje nyenshi muri izo ngizo abarusiya barazisenye nyine izindi nta no kwiyomya zihagurutswa ku bibuga naho zihishe kuko nta mutaru zatera zirenga ku mirongo y'ingabo z'abarusiya no mu kirere bagenzura zaba zahanuwe none izo rero ni nazo babafasha bongeye kubarundira ntacyo zizamazwa kidasanzwe Slovakia yarangije nayo kwemera kwigiye kubanza koherereza Ukraine MiG 29 16 ikaboherereza n'ibindi bitwaro birinde kirere byo mu bwoko bwa Kuba ni Slovakia ivuga ko mu buryo bw'intambara zikorerwa mu kirere yo ntakwitagize ngo ibyo bashobora kubona byose kugeza ubu ngubu nibyo bahaye Ukraine bakemeza ko ibindi bihugu nabyo bikwiye kwihutira koherereza Ukraine indege z'intambara nk'uko President Volodymyr Zelensky azisaba ngo ntakabuza muri ubwo buryo Uburusiya bwatsindwa mu bufatanye mpuzamahanga Kurundi ruhande mu Burusiya ubuyobozi bukuru bw'ingabo nabwo bumaze igihe bushimagiza cyane abapilote b'indege zabo z'intambara ndetse abaherutse kugongesha indege y'intambara drone y'Abanyamerika bubambiswe n'imidari y'ubutwari imyitozo yo guhiga indege z'umwanzi mu kirere kiberamo intambara nayo niko irimbanije abarusiya bakaba bemeza ko izo ndege ibihugu byose bikomeje kohereza muri Ukraine n'izindi zose bazabohereza ngo nizihagera bazazihumbahumba mu kirere kugeza nta nimwe isigaye N'ikindi gice cyihariye rero cyaba cyenda kugerwaho mu ntambara imaze igihe irwanirwa muri Ukraine kuyivana ku butaka urugamba rukomeye noneho rukabera mu kirere ibyo ni ibintu bizabanza gusaba byanze bikunze ku ingabo za Ukraine zibona indege nyinshi cyane bidasanzwe kandi zikoranabuhanga rigezweho nk'izo F-16 z'Abanyamerika naho MiG 29 cyangwa se izo Sukhoi 27 izo nta minsi zamara zirwanira n'abarusiya muri icyo kirere ibyo bizasaba igihe kinini kugira ngo Ukraine rero ibashe kuyenga ingabyonyere ubushobozi uburusiya bufite bwo kurwanira mu kirere none hibone kwemeza ko yiteguye kurwandisha izo ndege nabwo nibizaba yarazigejejweho bihagije koko Waba utunze ibikoresho bya Apple ukaba ugihangayikishwa n'amashaje napfa buri kanya hari amakuru dafite iFix Technology Limited imaze imyaka irenga itanu ikemura mwene ibyo bibazo Ubu tuvugana kanda wa.ifix.rawa bikemuka ako kanya ku bindi bikoresho byose bya Apple nta handi wabariza ni muri iFix Technology Limited We are Apple Devices Experts